Ubugwaneza bwawe udushyiramo umwuka w'ubugingo ngo duhinduke ubugingo buzima uturemera igihe cyo kuba kuri iyi si ndetse buri gihe cyose ugiha ibyo tuzagikoramo kandi wagumanye mu ibanga ryawe igihe tuzayimaramo niyo mpamvu tugushima sonoki uyu munsi twongeye kunezererwa cyane yuko byose biri mu biganza byawe kandi turi hano kubw'uko duherekeza umubiri ubugingo n'umwuka wasubiranye dufite ibyiringiro ko tuzongera kubonana twemerere gahunda zose zibera ahantu iyoborwe n'umwuka wawe wera
utwoherereze abamarayika bo kuturinda baducungira umutekano fata imitima yacu kuko iremye muri kamere yo kubabara ndetse no kurangwa n'amarangamutima mwami ube hagati muri twebwe uyu muhango kuva tuwutangiye kandi ukomeze gukomeza imitima yacu idaheranwa n'agahinda byambaje imana mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen. Thank you.
Bye.
twahaga kuyobora amateraniro akayobora amateraniro neza rwose kandi akabikora neza ni umuntu wateguzaga kuyobora amateraniro akakubwira ngo Fabrice cyangwa se izina ry'undi muntu wabaga wamubwiye nawe ati ibintu ngiye kubisengera ntabwo ari ibintu nkwiye kumenyera none akabisengera akaguha igisubizo cy'uko azayerewe akayobora amateraniro neza rwose ikindi tukamuha umwanya wo kubwiriza Gloria rwose yabwirizaga akabwiriza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo amen haleluya Gloria rero no masengesho nibwo yashoje amashuri rero Gloria ni ukuri yari umuntu ukunda gusenga kandi uhamagarira abandi kuri Kristo natwe tube mu buzima bwo guhamagarira abandi kuri Kristo nibwo tuzaba tubikoze neza Imana ibishimire hanyuma ngo Leonare yari kuvuga kuri ibi tumaze kuvuga ngo tugiye guha umuryango ukomeze murakoze cyane turacyari kuvuga kuri Mutuyimana Gloria njyewe nabivuga nka nyirasenge ndetse ukurikirana na papa we rero Gloria papa we yantanze kugira umwana nubwo ari njye mukuru kuri we umwana amaze kugira imyaka itandatu umwana aramumpa kandi ari we afite wenyine w'umukobwa aramumpa urumva kugira ngo amumpe amunde kurire kandi ari we afite wenyine harimo n'ikintu naho ngaho gikomeye Gloria tubana mutangiza umwaka wa mbere ari umwana wanjye ari umusengereza wanjye ari n'umunyeshuri wanjye ndamurera ndanamwigisha mutoza imirimo yo mu rugo mutoza no mu ishuri bivuze ngo umwaka umwe gusa wonyine yari amaze kumenya icyo agomba kunkorera asi icyo ngonda n'icyo nanga ubwo ni ukuvuga ngo iyo twavugaga isengesho rya data wa twese akaduha ifunguro yari amaze kumenya kurintegurira cyane ko yari yamumaye n'ubundi yimbago nyifite byasabaga ko akora cyane ibyo papa we ntiyanabyitayeho naramundekuriye umwana yiga mu ishuri mwigisha ariko yiga n'imirimo yo mu rugo kandi ayinkorera neza urwo rugendo rwose rw'amashuri abanza nari ndi kumwe na Gloria imana yarakoze hanyuma mu kindi gihe rero ntabwo umuntu agiye kuvuga yenda akantu ku kandi byaza kugorana cyangwa byaza no guhamya neza ko muri icyo gihe cy'iyo myaka itandatu nta kibazo twagiranye ntabwo umubyeyi we yivovose ngo hari icyo mbona bitagenda mumuhereze byari umunezero n'ubundi hanyuma nyuma y'icyo gihe rero atangira amashuri yisumbuye rimwe yazaga mu rugo ubundi akajya n'iwabo ariko bivuze ngo inama nyinshi nk'uko yagereraga buri nyirasenge turi ba nyirasenge duhari tugeze kuri yone ariko buri wese yageraga icyo amugenera amukeneyeho cyangwa se amubwira buri wese afite ubuhamya bw'ikintu cy'umwihariko kuri we na Gloria umwihariko wanjye rero nabonye naho Gloria yatangiye noneho gutekereza neza nabonaga ari uwo kusaba inama nyinshi bivuze ngo yabwiraga buri kimwe cyose hanyuma yarangiza akansaba inama noneho yari ageze mu gihe yanyibutsaga atari kuribuka ko cya gihe wabwiye gutya niba utanakibyibuka agenda cyabyibuka kandi ndacyabigenderaho akabinyibutsa hanyuma yakundaga kumbitsa amabanga menshi mu muryango wacu tugira umwihariko w'uko umenya amakuru mbere n'undi wese arara yayabonye yajya kumbwira ikintu adashaka ko kibanza gukwira akambwira ati ndabazi muravuga murabwira ariko ikimubwiye ubu kibitse iri joro nibwo nabwiye mama w'ibanga yari yarambikije rimwe yari yaranze ko ndivuga arambwira tuburetse ariko ibi nabikubwiye kuko wagombaga kubimaho igitekerezo ariko uzaburetse kubivuga mama ntabizi papa ntabizi nta n'undi muntu ubizi mama we nabikubwiye ijoro kandi koko ntabyo yarazi urumva ko aho hantu harimo ikintu gikomeye hanyuma rero umunsi wo kwitaba imana kwe ntabwo njyewe uwo munsi yaje bizi urumva yakoranye gahunda n'ababyeyi umuntu ugana kuheka ko nubwo wishimye ariko hari n'igihe ushobora guhinduka ukagira ibibazo ugomba kumenya uko witwara ndavuga tukubavuze rwose ni ijana ku ijana kandi ni ku mbaraga arambwira ati ninjya gushyingirwa rero ni ukubanza tukicara tukatugura ibintu byiza byo kubashimira kuvuga ni sawa tuzabikora
umuntu ushaka gushimira ni umugabo wanjye uyu uri ibumoso bwanjye iburyo bwanjye kubera ko Gloria yamenyaga kenshi afite utubazo ariko ntabwo yigeze yinubira amufasha rwose ntabwo Gloria tangije tukaganiriza umugabo arambwira ati Gloria ni umujyambere nta kindi kintu twamufasha usibye ko dushobora kumenya ko yarangije kwiga yapurayinze abona akazi nicyo kintu dushoboye niyo mpamvu rero tugomba kubikora ibyo bintu twarabikoze yaradukeneyeho muri icyo gihe ejo bundi rero nta n'igihe giciyemo nari ndimo ndi mu kazi umuyobozi wanjye arahanyura tuvuga ibintu bijyanye n'akazi ho gato ndamubwira ati ariko ko mfite umwana udafite akazi si ukaho hantu nta kintu mwafasha arambwira ati nta kibazo mubwira azane ibyangombwa tumufashe ako kanya yahise abyohereza turamufasha mu gihe bisa nk'aho haciyemo iminsi itari myinshi itarenze nk'ibyumweru bibiri ndamubaza uwo muyobozi ati se bya bintu bigeze he arambwira ati turi kubikurikirana ndavuga ati sawa arambwira Gloria ati fata zino nimero zabo ujye ubabaza aho bigeze nawe ukwiye kugira uruhare ukajya ubaza aho bigeze kugira ngo umenye ukuntu uhiforoma arabikora cyane no mu gihe yagombaga kuza niwe bahamagaye ntabwo ari njye bahamagaye ariko uwa gatandatu ari buze ku wa mbere namusanze mu itazo abona bitunguranye nanjye mubona bitunguranye ahita ambwira ngo utafite we ngo nahitse kutari bumbone mvaga tuzabonana ku wa mbere nje wa hantu barampamagaye ndavuga ati ngo nyine ndaguvumbuye atariko n'ubundi ndi kwihuta nari merekeje uyu mugeni ubwo n'ubundi naho ku wa mbere nambwira ati bayi ndamubaza atariko se ko wananutse nkaba mbona uvuga uko uhera wabaye iki urashonje ambwira ngo ntabwo nshonje bimbwiye ku wa gatandatu tubwambwiye ko adashonje kandi akaba ari kumwe n'abandi bana ari kumwe n'uwo mugeni uzashyigirwa akaba kumwe n'umugabo we nta kibazo reka mureke batahe barataha arambwira ati nacyo turavugana ningera mu rugo maze kubwira n'ababyeyi ko mu gitondo ngomba kuza arambwira ati kandi bambwiye ko saa moya zuzuye ngomba kuba ndi muri staff ndamubwira ati niko bimeze ugomba kubyubahiriza kandi ukitwara neza ku munsi wa mbere rero niho bigaragarira ntabwo wakererwa ku munsi wa mbere dusezerana ko aza ku cyumweru nimugoroba akarara iwanjye kugira ngo abone uko azinduka ajya mu kazi ku masaha nyine yagenwe turavugana ibintu turabirangiza uwo munsi ku cyumweru yagombaga kuza njye nari mfite izamu uyu mugabo wanjye musigira imfunguzo z'icyumba yagombaga gushyiramo ibintu kamwe ati Gloria nagera hano umuhize imfunguzo ubundi umwereke aho atereka ibi bintu bye yitegure neza hano ariko nkimugeraho nicyo namubwiye ntiyari ari nayagize ngo ibyarange ariko iyo mesaje yasize avuze nanjye niyo namubwiye kuko yatubonaga niko bimeze hari abo yabonaga nk'inshuti ze z'umwihariko hari abo yabonaga nk'ababyeyi ariko nk'ababeshye igice kinini nanjye ndi se wabo yambonaga nk'umupolisi we mama we akimara kumubyara iyo matariki mwabonye yavukiyeho yavutse ntagiye segonderi ariko biratangaje kumva umuntu warangije wavutse niga Yeah.
birangora cyane no mu gitondo no ziri kubaza abayimenye ku munsi ni mumfashe kuza kubigenza gute barangwa ati wewe wenyine ufite igisubizo nta wundi wakibona haleluya nabwo ngo ese ndakugira mu rusengero bimeze gute ariko imana ishobora kuba iko ufite imbaraga haleluya kuba imbaraga zirimo reka iba ngo tumuhumure rero yewe uretse kuba uyu mwanya wanteye gutendebuka ariko mfite ubushyu udasanzwe kuko abashumba banjye bari hariya n'abarimu bari hariya dukora n'umurimo wa data baranze mu gihe nk'iki ngiki ariko byose tuzabyibukirwa ariko imana imbabarire cyane kandi ngeze intunganye maze kumva iyi nkuru naravuze ntabwo se kuko mana mu gihe cyose namaze imbere irembo mpaye ni ibi ngibi ubwo naracumuye imana imbabarire ahubwo bino yampaye reka dushimire imana amen ntabwo nagize umugisha kugira abana benshi nagiye ngira bake ariko mwe muri beza amen noneho kandi nza no kugira amahirwe yo kugira abandi bana batari bakeya bakomoka kuri uyu mudamu wanjye niwe kure y'iwabo ariko ngenda atabwo nta n'ubwo munsi mabwo niwe nashoboye kubona igihe cy'umwaka umwe yitaba imana yewe n'uyu mudamu n'aba bana n'abandi bicayemo hariya twicaranye iwe muri saro twagiye kumureba kuko twabonaga ageze ku gihe cya burende ikintu cyamubaje mu buzima kegere kubona kuri uyu munsi ni uko yagiye ntaramubwira ko yagiye neza numva ntagize kugira ngo nyuma ahubwo wangiriye neza ko wampaye umugore ariko wahita mbwira ati ngize umugisha kubera ko ibyo nari umwarimu ku idini n'indi n'itorero iyo ni imyigishagaho nibyo nakuyeho umugore nkabuko ari umujyanama w'ishuri haleluya arambwira ati ngize umugisha udasanzwe kuko ubaye mukuru ntukiri umukwe ahubwo uzaba umubyeyi w'aba bana urumva ukuntu yambaye inshingano zikomeye inama aba ari akantu nkojeje akanjyana ku ruhande ati ma ikosa ryawe ni iri na papi rye ni iri rwose ugasanga ni umwana witonda gloria ibi bibaye usibye ko ntamenye ibyo ari byo ariko ntabwo bintunguye haleluya hahirwa abasenga mu mubiri no mu mwuka imana yarambwiye ngo izaha ubukwe umwana wanjye mbere y'akazi numva ko ngiye kubona umukwe nta kibazo noneho turategereza igihe kimwe araza arambwira ati ariko mana agiye gusenga imana irambwira ngo mfite ubukwe butunguranye ngo rwose mfite ubukwe butunguranye bo ndamubwira ni buriya nyine tuza kandi witegure nk'umwari bishobora kugutungura ukabona bibaye ngombwa kujya gushyingirwa haleluya arangije turatuza dusenga imana ariko bukeye nko ndavuga ibyavuga ariko gusenga twarasenganye umwana wanjye nta hantu yari uzasohoka ajya mu nzu yahitaga aza kundeba ngo ma ndagiye ngwimusengere tugasenga akagenda haba ari mu gitondo mbere y'uko agenda akaba ntarabyuka agakomanga ati imana ishaka kugenda kandi ntabwo ngiye gutasengeye ni ukuri ngasenga byangiriraga umumaro nawe bikamugirira umumaro kandi nkabona binungiye umuryango wanjye imana ishimwe Thank you.
Nije kuzuka n'ubugingo unyizera naho yaba yarapfuye azabaho kandi umuntu wese ukiriho unyizera nkazafite iteka ryose ariko jye ubwanjye nzi yuko umucunguzi wanjye ariho kandi ko amaherezo azahagarara mu isi kandi uruhu rwanjye nirumara kubora nzareba Imana mfite umubiri nzayireba ubwanjye amaso yanjye azayitegereza sayundi nuko umutima wanjye umarwa n'urukumbuzi kuko ari ntacyo twazanye mu isi kandi ntacyo tuzabasha kwivanamo Uwiteka ni wabimpaye kandi Uwiteka niwe ubitwaye izina ry'Uwiteka rishimwe muhagarika imitima yanyu mwizere Imana nanjye munyizere mu rugo rwa data hari amazu menshi yaba adahari mba mbabwiye ko ngiye kubategurira ahanyu kandi ubwo ngiye kubategurira ahanyu nzagaruka mbajyane iwanjye ngo aho ndi namwe muzabiyo kandi aho njya inzira murayizi Toma aramubwira ati databuja ntituza hujya inzira twagirwa n'iki Yesu aramubwira ati nige nzira n'ukuri n'ubugingo ntawujya kwa data ntamujyanye Yesu Kristo azagaruka mu bwiza bwe bw'icyubahiro gucira abari mu isi urubanza isi ni nyanja yabafiriye tapita Uwiteka Mwami Mana yacu twongeye kugushimira uyu mwanya mwiza turimo turagushimira ko Mwami ari wabyemeye kugira ngo data aya masaha tube turimo guherekeza uyu mwana wacu Gloria Mwami turagusabye kugira ngo data umwakire muhiruko udakira
mwami mana yacu rero nkuko ijambo ryawe ryatubwiye ngo duhore tukwizeye ni nayo mpamvu twizeye neza yuko uyu mwana wacu tuzongera tukabonana muri cyagita uyu mwana wacu turimo guherekeza kugira ngo ukomeze wihanganishe imitima ya benshi cyane ababyeyi be ndetse n'abavandimwe be ndetse n'inshuti ndetse n'abavandimwe muri uyu mwanya rero ubwo umubiri ugiye gusubira aho waturutse turagusabye kugira ngo umwuka wera akomeze kubana natwe kandi turagusabye kugira ngo turasoza mwami tubaza kugushima urakoze kumvise gusenga kwacu byose mbyamaje nize mu izina rya Yesu amen. Rusange urikomeza uko tubuza amaboko tubuza imbaraga ariko mwami twizera ko nyuma y'ubuzima tuzongera guhura na glory buri wese umuhe imbaraga
muhe ubundi buryo bwo gukomeza kuzirikana iherezo rye kugira ngo ubwo uzaduhamagara tuzagare mu maso yawe tudafite ipfunwe ahubwo tunejejwe n'imirimo myiza twakoze ngaho bana natwe uduhe gukora ibyo ukunda twanga ibyo wanga kandi mwami utubashishe gukora iby'ubutwari kandi n'uyu muhango urakoze kubabanye natwe ndetse n'indi gahunda ikurikiye ukomeze kuyiyobora tubisabye Imana mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu.